Friend, mumeze mute? Yes, na Mungu wanyu w'abanyarwanda ubakunda cyane. Moses kabisa. Ya nkaba mubizi ko nafite channel ibafasha kugira ngo n'amakuru update kuri visa green card ya lottery. Ya none nje hano ngira ngo baza abantu Bapplyinze uno mwaka 2023 bakaba barabaye selected. Ndagira ngo hari icyo mbashaka kubabwira, then n'abantu bashaka kuzapplyinga n'abantu bashaka kumbaza ibibazo mayandike ndaze gupininga hasi address zanjye zose, WhatsApp number, email byose kugira ngo ushaka kumbaza ikibazo yakimbaza rwose nta kibazo. Ya noneho ubwo ikintu kinzanye hanga kigera giti, umuntu wese Bapplyinze ukaba yarapplyinze akaba selected, ndagira ngo tugira ngo dufashe abanyarwanda tugire global community iri wide hanze kugira ngo tugire community nini iri hanze. Nibyo twifuza kugira ngo tutezanye imbere uko dushoboye, uko twifite twese, ufite ubushobozi bw'amafaranga, ufite ubushobozi bw'ubwenge, ufite ubushobozi bw'inama, ufite ubushobozi bwo best support yose ishoboka yose kugira ngo dusupportinge abanyarwanda. Ya then wowe ugitangira kureba ibi biganiro byanjye niwagirwe gukora like, comment, share, mugisangiza n'abandi na subscribe ukakanda kukazogera kugira ngo ujye ubona update mbaha, kuko ndi expert muri ibi bintu, ni ibintu bya mfite mu makuru, mfite information zihagije rwose. Nshaka no kubaupdatinga ku bantu Bapplyinze 2021 bakapplyinga then nibo bafate kubera covid. Ya na makuru ndayabaha vuba hanga bari kubyanzura. Ya urumva rero ko umuntu bakora subscribe azahita amenya, azahita n'ibishyira kigana azatabibona. Then amakuru azanye hano sasa abantu Bapplyinze bakaba selected, ukaba ushaka kumenya amakuru y'ibikurikiraho, then wase what's next, ni iki gikurikira. Ewana ndaza gushyiraho address zanjye ku byo yandikira, ubundi tukavugana nkamusobanurira. None kandi nk'umuntu ufite ikibazo cya financial help, afite ikibazo cy'amafaranga, akaba yarapplyinze avuga se koko niba nashyize abana 5 ko nazabona passport, ko nazabona amafaranga ya visa yabo, ko nazabona amafaranga tike, ibyo nta kibazo byakemuka. Dufite abantu tubahuza nabo bakabafasha nta yindi nyungu sibyo ko umugisha gusa. Yes, kandi nanone nkaba nigiye gukora WhatsApp group ko ufite abantu benshi baba bambaza ibintu byinshi, amakuru menshi, buri wese nkajya mwandikira inbox nkabona biragoranye. Then ngiye gukora group ku bw'umuntu yambaza nzamusubiza kuri muri group. Then ubwo ufite gahunda wahita ushyira nimero zawe hasi muri comment, ugashyira nimero zawe, then nkahita mushyira muri group direct. Ya ndi hano ku bwanyu ndagira ngo mbafashe iki kiganiro, nimwe nagikoreye rwose nta yindi nyungu nanjye mfite, ni kugira ngo dufashanye uko buri wese ashoboye mu gihe turi mu isi, mu gufashanya uko dushoboye. Ya ndi hano rero ndaje mbahe address zanjye, ubwo umuntu wese wifuza kwapplyinga uno mwaka DV 2024 akabasha kwapplyinga nabwo ndabikora, yazagira nkamufasha, ubwo bizatema kwa 10. Then amakuru yose nkamwapplyingira neza nta cyo byari kindi na kimwe ari kibayemo, ubundi ibindi akaba ari gutegereza. Ya kono noneho bimeze ubwo, don't forget to subscribe, like, share and comment. Ya ubundi tuwane natwe, ubundi turebe tugerageza amahirwe yacu. Ubwo abagiyeyo nabo tukabifuriza urugendo ruhire, kandi abatsinze nabo ndababwira ngo good luck. Ariko none nimwirare mutegeze interview ibahesha visa. Icyambere nuko amakuru ashyizemo utabeshye ari ukuri, ibindi byose bizashoboka 100%, kandi mwiringire. Ya n'abantu batahiswemo nanjye ntago bamfashe, mwihangane ndabakomeje kuko nanjye ntibamfashe. Ya murakoze murakara.